Museveni yashaka gukora aho ibi rero nibyo yari akora, umukobwa yamwohereje muri Amerika ngo ariga n'ibiki n'ibiki, ariko Abanyarwanda Bamenye ko Yego, ashyireho ngo n'umukobwa we hatagiye umuhungu we bajye basimbura. Bamuhaye Ibyo umwanya. Byararangiye. Bamuhaye umwanya. Ubu yabahaye babana bose, harabura umwe nawe, ejo bundi mu gisirikare bazaba bakubise. Sobanura iyo myanya yabahaye. Yayibahaye, reka nyigusobanurire. Umuhungu we Nibo bateza. We arumazemo igihe. Ese si ibintu Bamugize wowe iyo umwe mu bagize iyo inama uturanye n'umuturanyi ya RDB. ukarya ibindi ukabimena. RDB, cya kigo cya Uriya abana be barimo barira, barara bariraho, ukagira amahoro ugasezeraho. Ugasinzira. Ntabwo bishoboka, umuhungu N'Imana ntabwo yabyemera. Ntabwo bikunda. Baveho hajyeho abandi ari abantu Ahubwo bazima. Simba y'Imana ayo ngo bongere bahindure amajwi gute se? Gute se? Ubu hagiyeho amaraso mashyashya. Abaturage bajya Bagashyiraho nk'abarafiri. Bagashyiraho nk'abarafiri. Ibyo ihene n'inka twe hari Icya mbere ababihaye. Rata, icya mbere wumve, icya mbere nk'umugabo wanjye, icya mbere ntabwo yakwica abantu Ubushomeri. b'abasirikare n'abo hanze, nawe n'uwo hanze, urumva niwo ya wundi abagumisha mu kazi, abademu bakabongera, abatararashwa akabasubizamo, abasirikare bagakomeza bagakora, abapolisi bakongera gukomeza bagakora, bagashyiramo wenda abandi bashyashya, urumva? Nk'uko bisanzwe. Nk'uko bisanzwe igihugu, hanyuma akavuga ati abantu nimukore, urumva ntabwo bamwemera, nicyo kibazo cyabo. Adafite ingabo zimushyigikira. Oya, ubu se Abo ngabo barashwana. Oya, njye narababwiye, ibyo ntabwo ari ngombwa. Njye narababwiye, ndi umujenerali mu bwonko, ntabwo ndi umujenerali ku mwambaro. Ni ukuvuga twe dufite tekinike nyinshi, biriya byose ntubibona. Umuntu ashaka kugira military technology, wowe ukagira military science. Science. Military science niyo ikora military technology kandi ikayimira. Cyane. Biriya byihorerewe, iriya ni misiyo nge nzikorera, nzayisoza. Abaturage nizo ngabo z'igihugu. Wowe nyine umuntu atangira ikivi, agenda ahinga gakeya ku muri akazagiza igihe bakagisoza. Akagisoza. Hagiyeho Interahamwe. Oya, Nahimana yamushyize. Oya, hagiyeho umuntu wundi. Oya, we batari undi wajya we ni ukubabwira ati mba ndabibakubira ibyo mwakoze. Ngo duhinduye manda ngo njye. Reka, ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka, ntabwo. Aka ni akarima k'urugo rwe. Ni akarima k'umuryango wabo. Niyo hajyaho undi abageni ko pare yawe twebwe. Siko se? Reba noneho uyu nguyu afite amakuru y'umuhungu w'akazi bamuhaye. Bya bindi uvuga ngo abana be ngo babahaye imyanya, ikananayikubwira iyo bafite batazanakubeshya, yaranayitangaje ariko ejo bundi ko umukobwa we muri perezidansi bamuhaye umwanya, abawufite yari asanzwe awufite, Cyomoro nawe nkaba mu nama y'ubutegetsi ya RDB, odiwe n'aba bazungu ba Nuza na ba Kiriya bariya yujuje. Undi afite abahungu batatu. Noneho umuhungu wundi yagiye mu bajepe, usigaye nawe arimo ararangiza ishuri, ngo nawe yagiye kuza mu gisirikare, hano leta amuzamura. Nuko bahagaze, nuko ibyabo amakuru ubwo Cyakoze turayamenya. Umukobwa wa Rwigema bamuhengetse ngo muri Minubumwe, oya, muri MINAFFET bashinze ubutwererane hanze. Hano ni ukujijisha wa muhungu wese ko icyo atazi. Uriya mukobwa wa Rwigema ajya ansanga kuri delegasiyo ya Européenne, nkamushakiraho, ni n'umwana mwiza, nkamushakira ariko akankunda cyane. Oya. Bafite imico ya Uriya mama. mwana afite discipline. Bafite. Yajyaga mu modoka ya Benz nziza yera, namuvugisha akabati yote, ndavuga nti wowe humura, parikingi yahaye iraye urakoze, akageza nkaba parikingi kanshimira rwose. Kugenda yari yaje gukora muri UNFBS, sinzi ibintu yaraje kwigamo, yaje gukora muri stage. Yes, amasitaje. Erega twese arabizi yuko abana n'abarabara. Erega ibi bindi konyine iyo nibyo byagiye bihungeta bizanye ubugome. Ariko si bose, ni abantu bake cyane nibo basebeje. Abakonyine banyu ni abantu b'abatesi. Ni agaco. Ni agatsiko k'abantu. Uriya muntu ntabwo ari bose. Ntabwo uzabareba abantu bose Abandi si ugiye bose. kuvuga. Ifuni hafi, inyundo hafi, ntiyabyivugiye ngo inyundo ihunda isazi, we ubwe. Oya, yaravuze ngo isazi bayihundisha. Bayihondesha inyundo. Reba nawe gufata isazi ukandagira, ariko ukagenda gufata inyundo. Ugahunda ubwo umuntu se we ni komadability. Wasanga rero buriya ababikora ari nka babandi. Yewe, reka mbareke mugume muganire. Yego, turi kumwe, turi kumwe. Ababikora wasanga ari nka babandi bo mu nkambi Nyakivara ukuntu. Ntabwo bose yabemera, kuko hari harimo abaturanyi bangana na biriya turabizi. Ni abantu bake cyane. Ni agace kamwe. N'abandi bose barababaye. Sawa sawa. Turi kumwe. Satellite za Ruda. Ndi kwa Francois wa musaza, umugore we yari yagiye asubira inyuma, aramubwira nti: "Yewe, uzi ko papa Kariza ntibyarangiye, umugabo wa mudugudu byarangiye." Genda avana buriya barafinda araruka kabisa. Yewe nahise mvuga nti: "N'aya matora nutatsinda nzamenya ko nzapfa ntarongoye." Ukuri kw'Imana. Uzapfa ku kirego. Aya no njye nahise mvuga nti ubwo nyine nanamubajije ngo: "Se mama Kariza ari nta kaguru mu bitaro?" Nyine ashatse ko kutambwira yuko akomerejwe mu bitaro hamwe nyine, ngo baramugonze, ngo ni imvune ngo yagize. Ndavuga nti: "Bivuge ko akaguru kamanitse mu bitaro." Mpita mvuga nti: "Rutirayo kakabitse." Rega ntabwo bahungeta Ruda ngo Imana ibyemere nabi. Nta muntu uhungeta Ruda n'umuruda n'umurudakazi n'uturuda. Mugani barabishe. Tutarafata irangamuntu, abaruda n'abarudakazi ngo bibagwe amahoro. Nawe undebe, baratwishe ntibibahagije. Abandi bose barababaye. Sawa sawa. Turi kumwe. Iyi ni Ruda y'Abaruda. Njye nyamara kumva ayo makuru, kuko nabibise ndi kwa Francois wa musaza, umugore we yari yagiye asubira inyuma, aramubwira nti: "Yewe, uzi ko papa Kariza ntibyarangiye, umugabo wa mudugudu byarangiye." Genda avana buriya barafinda araruka kabisa. Yewe nahise mvuga nti: "N'aya matora nutatsinda nzamenya ko nzapfa ntarongoye." Ukuri kw'Imana. Uzapfa ku kirego. Aya no njye nahise mvuga nti ubwo nyine nanamubajije ngo: "Se mama Kariza ari nta kaguru mu bitaro?" Nyine ashatse ko kutambwira yuko akomerejwe mu bitaro hamwe nyine, ngo baramugonze, ngo ni imvune ngo yagize. Ndavuga nti: "Bivuge ko akaguru kamanitse mu bitaro." Mpita mvuga nti: "Rutirayo kakabitse." Rega ntabwo bahungeta Ruda ngo Imana ibyemere nabi. Nta muntu uhungeta Ruda n'umuruda n'umurudakazi n'uturuda. Mugani barabishe. Tutarafata irangamuntu, abaruda n'abarudakazi ngo bibagwe amahoro. Nawe undebe, baratwishe ntibibahagije, baradukenesheje, bagiye kuturyanisha. Ubu birirwa badutuka ngo: "Mwe muri aho ngo murabo kurya gusa." Bahungeta rubanda. Kiriya gisaza kigeze kunyibwira, ndakibwira nti: "Wowe ayo magambo uvuze Imana izayakubaza." Bavuga ngo mwe mudakora, ngo mbona ngo ahazaza ngo muzaba abatinganyi, ngo mwibe.